Mukomere cyane ndabaramukije nkuko bisanzwe rero n'umukunzi wanyu Mako ndagira ngo tuganire kandi tuganire ku bitekerezo bya Mako nababwiye ko jyewe ibyo mvugana ibitekerezo byanjye nta muntu n'umwe untuma cyangwa se ngo ambwire ngo uze gutekereza ku nawe kandi niko biri nawe ibyo uba wavuze burya kenshi niko bitekereza akenshi hari abantu bashaka kuvuga ko ngo bababwiye babashutse ariko siko biri ndagira ngo mbabwire rero ko ibi ni ibitekerezo bya Mako nta handi nari kubitangira tarahangaha n'uwo mwanya kandi nawo kubona umuntu agiye kuvuga ngo agiye gutanga ibitekerezo bye mu byukuri ntabwo byoroshye ndabaramukije rero mwese aho muri aho muherereye mu bice by'isi mu nguni enye z'isi ndabaramukije bari hano muri Amerika ndabaramukije bari iburayi ndabaramukije bari muri Canada ndabaramukije bari muri Australia ndabaramukije bari muri Asia n'ahandi hose ku isi ndamutsa rero cyane cyane abantu bari mu bweye ibyo murabizi hakurya i Burundi baramukije ba baryango banje bose bari hakurya ndabaramukije n'abari hakuno mwese ndabaramukije ndamutsa abari mu mujyi wa Kigali ndamutsa kiriya gihugu cyose uko kingana bari mu ngwano muri Kongo abari mu Bugande mwese mwumve ko Afrika y'amajyepfo yose ndayiramukije mwumve ko Mako ndahari ndahari nubwo mpuza ariko ndahari ni byinshi cyane bingoye ariko kandi tugomba kuboneka mpereye kuri iyi ndirimbo rero ya Mako aha tukana nk'abashumba ati wogahamba wogapfusha we wogahera we iyi ndirimbo ya Karinga rero ntabwo ari ikintu cyanyikubisaho aka kanya kubera ko naje gusanga ni intwaro bwoko bw'intwaro ngo hari intwaro z'abami ngo hakabaho intwaro ngo abami bakoresha itegeko nshinga ngo abami ngo bafite ubutegetsi bwose mu ntoki zabo abami b'iteka ryose ariko bafite abandi bayoborera ibyo byose ni ubwoko bw'intwaro Karinga rero n'ubwoko bw'intwaro mbi kwisingira ngo nikuzimu niyo mbi akaba ari nayo kandi yavyiye umugara murumva ko ibyo mba ndirimba mba ni icyifuzo kubera ko ntabwo biri mu ngira kakanya nibiri mu ngira kakanya kubera ko harabambwe ngo nisobanure amajambo ari muri Karinga rero nkuko bisanzwe muzanyihangana kubera ko ntabwo ndabona uburyo butomoye bwo gukora umuziki nyine urabona ko mba nkidunaduna ndacyadunaduna ariko bikaruta ko nategereza ameza angahe ngo umuntu ankore indirimbo ambwira ngo simbonetse ndabonetse urumva ko ibyo ngivyo navyo biramfasha ndi kubyiga ariko impera n'imperuka nzabimenya Karinga rero bimeze gute Karinga nagize ati guheka n'uguhemuka Karinga ni ingoma yamize imirishyo reka mbansobanure kuri amajambo abiri guhekwa n'uguhemuka guheka umuntu w'umwicanyi ukamuheka umureruye mu nderuzo cyangwa se mu ngovyi umutwe yahandi hantu kugira ngo ajye kugira ababagirira nabi ajye kugira bo yambura ibyabo abanyage kandi ari mwebwe mu muhetse aho kwa ngo muhenuriye mu manga mukamuheka rero urumva ko uwo muntu ni mubi uwo muntu ntabwo ari umuntu wo guhekwa kumuheka n'uguhemuka ikindi ingoma ya mizimirisho ndasobanura amajambo make ingoma ya mizimirisho rero nuko reka tuvuge nk'ingoma isanzwe ingoma isanzwe ingi drum y'umuziki urumva ko niba ingoma iri ko hamwe n'imirisho bigomba kubana noneho ukabisiga aho ngaho waza ugasanga ya ngoma ya mizimirisho urumva ko iyo ngoma urayivuza gute ntabwo bibishoboka ntabwo iribuze gutanga umuziki kubera ko imirimirisho bimeze gutere ubutegetsi bw'u Rwanda bushaka ko ngo abantu babwubaha upfukamira bugere gute ariko imigirire yayo ntabwo yemera ko abantu bashobora kubusingiza gute ushobora gusingiza ubutegetsi buri kwica abene gihugu kandi abene gihugu no bakagombye
gushyiraho ya ngoma nibo bakagombye gutuma ijwi rya ya ngoma risohoka none urabishe urabashimuse urabanyaze urangije ati eti nimunshimire muvuge ko nagize neza kandi nta kikorwa na kimwe wigeze ukora ibigaragara no gushimuta abantu kubica kubambura ibyabo uko niko rero nibyo mako yise kumira imirishyo kwango ingoma ya mizi imirishyo ntibigitanze iki ntibigitanze umusaruro wijwi ry'ingoma hanyuma rero ikindi barambaje ngo ibyo bishangashanga ni ibiki uri kuririmba ntabwo ari bishangashanga kuri Karinga ingoma Karinga twabonye ko mu muco y'abami b'icyo gihe cyangwa se abo ngabo mu Rwanda rwa Gasabo nuko n'abantu wakatiri n'abantu nyine b'ibinyamaswa n'abantu gusesa amaraso kumena amaraso ni ibintu biri mu migirire yabo ni ukuvuga ngo rero n'abagome kubera ko bagufashe bagafata abo bantu bateye abo bafatiye ku rugamba cyangwa se umuntu bavuga ko yamenje kubera ko yavuze ati yewe n'uburenganzira bwanjye baramufataga uwo mugabo bakamushahura kumushahura no kumwaka ubugabo igitsina kiwe mu ngingo z'umubiri barangiza bagatamiriza kuri iriya ngoma bakabimanika bakabimanika n'ukuvuga ngo rero je naravuze ngo ibishahu si ibishanga si ubushanga samashaza yo gusharika nashatse kuvuga ko kuba iyo ngoma ishobora kwitiranya ikintu kigayitse ikintu kibi cyane giteye ubwoba ikajya kugishyira ku mugaragaro ikagitaka nkaho ari ibintu byiza ntabwo ariko ntabwo gufata ikibi ukacyamamaza nkaho uri kwamamaza icyiza ibishahu si ibishanga ibishanga abantu bashobora kumanuka bakabirima bakateramo imbuto zitandukanye zigaburira abantu cyangwa se ibishanga nabyo nibindi bintu by'agaciro kubera ko murabona hari ibyo bita ubudede mu kirundi cyangwa se ubushanga cyangwa se ushanga kwa Kiswahili ni bwa buntu bumeze nk'amasaro abagore bambara mu nda nyine urumva abo baba bwambariye abagore n'abakobwa barabwambara ibyo ngibyo ushobora kubirata ko ari umutako ko ari ibiki ariko noneho ibishahu noneho kubufata ukabishyira hariya mukabyina mukishima ntabwo bikwiriye nicyo mako yashatse kuvuga noneho cyangwa se ubushaza cyangwa ababwita ubwishaza turebe noneho turebe niba abahinzi iyo basarura bafata iyo myaka ibishyimbo ubushaza n'iyindi myaka yose basharika bakayishyira hejuru nuko umuririmbyi nyine cyangwa se ko nkunda kuririmba nkunda isubirajwi n'isubirajambo ariko biba bisobanura ikindi kintu nuko gufata ubugabo ukabumanika nkaho wanitse imyaka umusaruro ntabwo ari ibintu by'abantu byo n'iby'inyamaswa nyine byo mbabwira noneho rero nsimbutse gatoya ngakomeza nuko navuze ko kahoza ari agahuga gapfunsi gahiga umuhinza ati iyo muri Gasabo ntitugira ibirenge nimuze muheke nagahugu gatoya kahoza ari agahugu gatoya kazengurutswe n'ibihugu by'abahinza abahinza abami b'abahutu ako gahugu rero kishyira hejuru cyane nyine karikuza karaza gahiga umuhinza agahuga gapfunsi nashatse kuvuga ko n'agahugu gato gahiga umuhinza ati yo muri Gasabo ntitugira ibirenge suko batagiraga ibirenge ahubwo nuko bitwaye cyangwa bitwara n'uyu munsi nkaho bo nta mubiri bafite nta maboko yo kwikorera bafite nta birenge bafite ati nimugire muheke niko navuze ati mugire muheke tiyo muri Gasabo dukeneye abahinzi batabaza kubigega twebwe dukoresha abagaragu n'abaja bacu nta gihembo ati dukeneye abahinza batabaza kubigega dukeneye babahutu bo guhaka nabo batutsi baciriritse bo guhaka batirwa tubaza ngo twakoze iki ngo mu bigega harimo ibiki batavuga ngo barashonje murabibona no muri iki gihe rero niko bimeze bakorere ibindi ntibiri kubaza ngo byagenze gute ngo oya wowe kora gusa baheke nta birenge bafite ntibashobora nuko rero ndakomeza ndavuga nti ushaka kunyomoza muri ibi bihe turimo nyarukira Gasabo Gasabo rero muzi ibihakorerwa muri Gasabo niba Gasabo ari irimo ya kami bavuga murantunga
niba Gasabo, niba mvuze Gasabo nashatse kuvuga iyo Kigali yose, niba Gasabo ari iyo kami, harimo iyo kami, niba iyo Gasabo ari iyo birigo batwika amazu, niba Gasabo ari bakore yicarubozo, niba Gasabo ari ho abo bantu bafunze barengana bari kandi amategeko ntagira icyo akora, abakoze ibyaha ntibahanwe, niba ushaka kumenya ukuri nyine nyarukira mu bihe turimo, nyarukire muri Gasabo, ikindi Kangondo yahindutse amatongo, aziri Nyabutongo harasa no muri Togo. Ntabwo nashatse kuvuga ko Togo ari igihugu kibi cyane nk'uko bagize Kangondo, ahubwo nuko Togo nta kindi gihugu gishobora kubaho nk'igihugu cyaho ngaho iwacu mu Rwanda. Nuko nashatse kuvuga ko hasa no mu mahanga, si mu gihugu. Ibihabera ntabwo ari ibyo mu gihugu, si ibya wa muco. Nicyo nashatse gusobanura, ati rero nyarukira Gasabo, Kangondo n'amatongo aziri Nyabutongo. Wangwe Nyabutongo ni za mboga zimera hehe? Za mboga zimera ahantu hahoze ari ikibanza mu itongo cyangwa se nuko murabyumva, muzi ko Nyabutongo ni ubwoko bwo navuga ko ari umucica cyangwa se lengalenga, zimera aho hantu hahoze ito hahoze amazu bakasenya iyo habaye amatongo. Rero ushobora kuhavana izo mboga nyine z'Inyabutongo. Hanyuma rero ngo ntuzibagirwe Kiyovu, uzahasanga ivumbi rizagusaba amazi. Ati mu Kiyovu ahandi na ya mitamenwa natazi kubwa hari amazu menshi cyane yasenywe aho ngaho mu Kiyovu cyangwa se za Nyarugenge, bayambika ibyaha n'amasura ahahoze harabagirana. Rero bahindura ivumbi amazu imitamenwa bayishyira hasi, imiturirwa bashyira hasi n'amahoteli. Ati nta kundi rero nuko umuririmbyi yaririmbye mvuga Karinga nyine nshaka kugaragaza umutako wabo ni ibikorwa bibi. Na ikindi rero nuko navuze ko hari ijambo nibagiwe, navuze ko shiku ni kiboko biranshisha, shiku ni kiboko imirimo y'agahato ukayikora udashaka cyangwa se urwaye, wagaragaza izo mpamvu ugakubitwa ugakora imirimo y'agahato kandi utari buze guhemberwa. Ibyo byose rero nivyo byaranze Karinga. N'uyu munsi muza kureba neza murebe ko bihari. Ubwo rero nkaba mbanje kuri iki gice kugira ngo nsubize abambajije ibyo ndirimba ni ibiki. Hanyuma rero hari indi ndirimbo Muvumbukeyo, nayo nzayisobanura nimbona akanya, ariko reka tugende rero twanzike nitwaje indirimbo mbabwire icyo nateguye uyu munsi. Mu majambo make rero ntabwo narinje gusobanura iyi ndirimbo gusa, ahubwo hari ikindi kintu bakunda gukoresha FPR Inkotanyi, ibaza ko abanyarwanda bose n'abanyafurika bose ari ibicucu. Ati twahoze turi bamwe, ariko umuzungu niwe yaje yazanye amacakubiri. Koko mbabwiza ukuri kandi nanjye mbabaze mw'abantu, umuntu yaza akaguteramo ikintu kitakurimo ukagikorana umwete uticuza. Ati nibo bazanye ibintu byo gupima amazuru, nibo bagize gute? Uru ni urwitwazo kandi abantu bakoze, kuba abantu barakoze icyo kintu ngo barebe niba barazanye n'ibyo bipimo, ntiyari impamvu kuko yibakiza kubikorera abatabishaka. Uyu munsi haba hari ubumwe. None turebe kuva icyo giye kugeza n'uyu munsi tumaze kwimenya ko ari umuzungu. Ni ikihe gikorwa kizima FPR yabikora ngo itwereke ko ari umuzungu yabizanye? Ikinyoma cyuzuye, ikinyoma cyambaye ubusa. FPR kakanyira afata umuturage yaba ari umututsi yaba ari na wa muhutu, igafata igasenyera ikamwica, upfa kuba ukunzwe gusa nkuko nabivuze mu ndirimbo Muvumbukeyo. Hanyuma rero yarangiza igashyiraho ngaho umuzungu uri kufasha FPR n'abambari bayo kugira ibyo bibi ni uwuhe ngo tumumenye. FPR iraje yishe abatutsi, ivuga ko yarije kubarengera abahutu bo ibogeraho uburimiro. Yatubwira FPR uwo muzungu yayibwiye nayo uwo muzungu akaza akayihagara ku maboko, ndetse akababwira ko niba batisha abo bantu bitari buze gushoboka imyumvikano yabo nabo ninde na maboko yabo n'ibitekerezo byabo. Aka kanya reka niyizira aka kanya. Ejo bundi muherutse kumva umugabo Aphrodis Matuje, nubwo nsigaye mvuga abantu mbashimira cyangwa se nshima abagize neza nabo bagize bati reka mumbabarire ntimwitwaza amajambo yanjye, ndabumva kandi ndabatahura, mukomeze mushyiraho iryo jambo rye, nta kizambuza gushimira abantu bagize neza bagize ubutware. Mumbwize ukuri ibintu Aphrodis Matuje yakorewe
ntabwo ari we wenyine ahubwo nuko ari muri bake bavuga ati nubundi gupfa nzapfa ariko reka ndamire ubwoko bwanjye ndamire iki gihugu kugira ngo bamenye ibikorwa batazabona mpfuye ngapfa nk'ikintu kitigeze gitekereza ku gihugu mumbwize ukuri umuzungu waje umubirigi waje umunyamerika waje akababwira ati uriya muhungu matuje rero nimushimute umugore we mumutandukanye n'abana be ubundi mwongere mufunge kandi mufunge mumanitse muboshye iminyururu mufunge nk'abafunga imbwa yapfuye nayo ati uyu nguyu tumwumvishe ninde icyo ngicyo ni ikinyoma ntibajye bitwaza ibintu inzitwazo zibaho ku isi ni nyinshi cyane ariko icyo ni ikinyoma hanyuma rero barasimbutse bati ya tireka dufunge Karasira kubera ko avuze ko twamwiciye ababyeyi umuzungu wabwe ngo mwice umubyeyi wa Karasira mwarangiza mugashyiraho ubugome bwanyu bwo gufunga Karasira mukamusahura mukagira gute nuwuhe nguwo rwigara yabafashije we simbisubiramo kuko uyu muntu avuze agenda ko kwa rwigara abandi bati ya wati ntabwo aribo babona ntabwo ariko biri siko mbifata kandi umutima w'inzigogeye mako ntabwo ari ukuvuga ko ndi umwiranda ariko numva nasaba Imana ngo iwundinde kuko inzigo ni mbi ituma umuntu atiyubaka ngaho rero ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo gusa idamange arafunze uwo ni wa mututsi baje kurokora kasiye nta muhanga nimvira ko uyu munsi bamaze kumwica Bahati sinzi neza ibyiwe ariko kandi ikirere kitwereka ko Bahati yapfuye ngaho Kizito n'abandi banyamihirwa abo bose ndi kuvuga abatutsi kuko ni babande muvuga ko mwaje kurengera mumbwire umuzungu waje kubabwira ngo mugire ubwo bugesera ubwo buhanya mwakoze nuwuhe si ibyo gusa kangondo murayifashe mwimu y'abaturage umuzungu waje kubabwira ko mugomba gusenya abantu mukabimura ntangurane nuwuhe iki kintu ndagira ngo kive mu matwi kive no mu miteto ya FPR ibikorwa mukora ni ibikorwa by'ubunyamaswa ni ibikorwa abantu batakagombye kwihanganira ariko ikibabaje nuko abanyarwanda nyine ntabwo bashaka kubaho nk'abantu bashaka kubaho bahatswe umubirigi umunyamerika nubwo tubashyira mu majwi bo icyabo bari baje gusahura yo mu gisahura mutasheshe amaraso y'abanyafurika aho ntacyo byari bitwaye ariko kwitwaza ko ari umuzungu icyo ni ikinyoma mbana n'abazungu umunsi kuwundi nta munsi barambwira ngo genda wice fulani kugira ngo ubeho ntibibaho babikoresha ibigoryi cyangwa se bakabigira mu nyungu zanyu kuko ari byo bibanezeza ariko icyo mugishyire hasi hanyuma rero ntabwo nshobora gusoza ndashimiye abantu bakomeje kumpa ibitekerezo abantu bakomeje kumpa amakuru uko ubuzima bwifashe hariya ikindi turi muri bya bihe bibuka amarira y'ingona ariko ndibaza neza ko ntaho ndumva batemaguye ibitungwa aho batemaguye imyaka kuko twarabavumbuye imigire yanyu turayizi ndumva aho byaba byabaye muze kumpa kuri ayo makuru ubundi ayo makuru nayo tujye tuyanyomoza kuko ikinyoma kimaze kuba kirekire gusa ejo haraho nabonye bavuga ko hari umusore washimuswe muri Kigali nabibonye ku kinyamakuru cya Gisovu Kibuye bavuga ko hari umusore washimuswe yavuganaga n'umubyeyi we hanyuma aburirwa irengero kuri telefone uwo nawe urumva ko nyine ni muri bya bihe bitwaza ko abantu bose baba imitima iri mu mutwe noneho bagakora ibyo bashatse ariko ibyo bizarangira rero karinga izarangirana n'ibyayo karinga izarangirana n'ubugome bwayo ndumva nta kindi kintu narenzaho mukomeze mwirinde kandi mwibuke kugira ngo mwiyubake atari ukwibuka gusa ahubwo twibuke turwanya ikibi murakoze mugira amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako naho mu kandi kanya nimbona uburyo tuzongera ibingose ni byinshi cyane musigarane n'aka karirimbo rero ka mako
agahinda ka Rwanda ndahiye kuzaba kiza ndahiro banyuze mu cyanzu munyu zazine abari mu ruho muvumbukeyo ndamanya agahinda ka Rwanda ndahiye kuzaba kiza ndahiro banyuze mu cyanzu munyu zazine abari mu ruho muvumbukeyo Yeah.